Tuguhaye ikaze ni Kigali News nk'ibisanzwe turagushimiye cyane wowe wafashe umwanya wawe ukaba ufunguye iki kiganiro cyangwa se aya makuru aho tugiye kukubwira inkuru y'umusore waje kuba akora amahano cyangwa se wakoze amabara aho yaje kuba aca ikiganza cy'anyirabukwe cyangwa se yaje kuba aca ikiganza cy'umubyeyi wanze ko yamushyingira nkwibutse ko niba ugeze hano rubwa mbere nta kindi kintu wakora usibye kuba wareba hano munsi ya description y'ikiganiro maze ukareba mu ibara ry'umutuku ku ahantu handitse subscribe ugakandaho ndetse akazogera kaza nako ugahita ugakandaho icyo gihe uzaba wemeje ko ari we muntu wa mbere uzajya ubona amakuru yose muyo tudahwema kugutegurira ndetse no kugezaho 5/5. Aya makuru yacu y'uyu munsi ni amakuru ari bwibande ku musore waciye ikiganza umubyeyi cyangwa se nyirabukwe aho yakundanaga n'umukobwa we ariko uyu mubyeyi akaza kwanga ko yashyingiranwa n'uyu musore uyu umusore agahitamo guhitamo uci ikiganza umusore w'imyaka 26 uzwi ku izina rya Nelson Kamwendo yafatiwe ahitwa Cheu ho mu gihugu cya Malawi azira guca ikiganza cy'umugore nyuma yuko uwo mugore yanze icyifuzo cye cy'uko uyu musore yashyingiranwa n'umukobwa w'imyaka 19 uyu musore waciye ikiganza nyirabukwe ku giti cye yabikoze ako kanya asa nk'uhubutse ndetse bivugwa ko uyu musore nyuma yuko abwiye uyu mukobwa kwifuza ko babana bitewe n'ibihe byiza by'urukundo ngo bagiye bagirana mu bihe bitandukanye maze akaza kugira icyifuzo cy'uko babana ubwo yabigezaga ku babyeyi be ntago babyakiriye neza ndetse mama we ku ikubitiro ahita avuga yuko bidashoboka ko uyu musore yashyingiranwa n'uyu mukobwa we w'imyaka 19 umuvugizi wa polisi ya Cheu ho muri leta ya Malawi Rebecca Ndiwate avuga yuko uyu musore Nelson Kamwendo yakoze iribara cyangwa se aya mahano kuwa 4 w'iki cyumweru Ndiwate avuga yuko uyu mukobwa wabaye nyirabayazana asanzwe ari umunyeshuri mu mashuri yisumbuye ariko kandi Kamwendo akaba yashakaga kumurongora cyangwa se kumushyira mu rugo nyina w'uyu mukobwa Charity Chailos yanze iki cyifuzo cy'uyu musore avuga yuko umwana we agomba kwibanda ku ishuri gusa yamara kwiga arisoje ndetse akiga n'amashuri ya kaminuza akabona kuba yatekereza ibyo gushaka ikintu atigeze yumvikanaho na Nelson kuwa 4 uyu mukobwa ngo yagiye ku ishuri ahitwa Masasa gusa uyu Kamwendo Nelson ngo ntiyigeze yishimira yuko uyu mukobwa ajya kwiga mu gihe ababyeyi be baba batifuza yuko bashyingiranwa umuvugizi wa polisi avuga yuko Nelson Kamwendo yagiye kwa Chaisos cyangwa se yagiye kwa nyirabukwe afite umupanga maze akimukubita amaso yongera kumusaba ikintu kimwe ngo niko kumubaza uti mbese turashyingiranwa cyangwa ntago dushyingiranwa mu gihe uyu mubyeyi yaratarasubiza Nelson ngo yaje kwibuka ko uyu mukobwa yagiye ku ishuri maze niko kumwegera amufata akaboko amureba mu maso amusubirishamo akaba yakemera ko uyu mwana we yashyingiranwa na Nelson Kamwendo mu gihe uyu mubyeyi yaratarabitekerezaho uyu musore ngo yahise amukata ukuboko cyangwa se ngo yahise amutema ukuboko kw'ibumoso abagira neza barokoye Chailosi bahamagara polisi imujyana ku kigo nderabuzima cya Masasa nyuma yaje koherezwa mu bitaro by'akarere ka Ndeza aho ari kwivuriza kugezana magingo n'ubu abapolisi bo mu ishami rya polisi rya Rizuru bataye muri yombi Kamwendo Nelson maze bamushinja icyaha cyo kwica umuntu uyu musore Nelson Kamwendo aganira n'abanyamakuru yavuze yuko icyamuteye gukora iribara ngo nuko yazabiranyijwe n'uburakari ngo ndetse kuri we akumva cyari igihombo gikomeye adashobora kwihanganira
ngo usibye kandi kuba ibyo byarabayeho ngo yashingiye ku masezerano akomeye yari yaragiranye n'uyu mukobwa ngaho bari barumvikanye yuko ubagomba kubana karamata nyamara uyu mukobwa ngagakomeza kubwira Nelson Kamwendo ko ari ikibazo kikomeye k'ababyeyi be batazigera na rimwe bemera ko yakora ubukwe ariko atari yarangiza kwiga ngubwo uyu mukobwa yamubwiraga ibi byose Nelson Kamwendo ngo yagerageje kumwumvisha yuko ishuri ntacyo rimaze ngo ndetse amusaba yuko yava iwabo aho kujya ku ishuri akwigira kwa Nelson Kamwendo uyu mukobwa utarigeze ubyumva na gake yahise abwira Nelson yuko adashobora guta ishuri ngo ndetse niyo yarita ngo ntago yakemera gushaka umugabo mama watabizi ngo kuko ari umukobwa akunda cyane ngo kuva mu bwana bwe ibingibi ngo byakomeje kuzamura umujinya mwinshi kuri Nelson Kamwendo ngo kugeza nubwo agiye kugura umuhoro akawutegura ngo kuko we ngo gahunda yari afite kwari ukumuca umutwe ngo maze bakabana nta mbogamizi ikiriho urubyiruko rwinshi rukunda kwishora mu bibazo cyangwa se rukishora mu byaha bitari ngombwa nyamara ibintu baba bifuza kuba bageraho uburyo babigeraho atari ukubanza guhemuka uyu musore Nelson Kamwendo wakase ukuboko cyangwa se ikiganza cya nyirabukwe agira ngo amuce umutwe kugira ngo akureho imbogamizi ku rukundo rwe n'umukobwa we yakomeje kuvugwa cyangwa se kugarukwaho n'abantu benshi uyu musore kandi usibye kuba hise atabwa muri yombi n'inzego za polisi zo muri iki gihugu ariko kandi yanenzwe cyane n'abantu bakuru yemwe barimo nabo mu muryango we aho bemeza ko uyu musore ibyo yakoze bitari bikwiriye gukorwa n'umuntu wifuza umugeni nubwo Nelson Kamwendo yafatiwe mu cyuho ndetse agahita atabwa muri yombi bamwe mu batuye mu gace uyu musore akomokamo nabo ubwabo ntago biyumvisha ukuntu uyu Nelson yaje guhinduka igisimba kuri uru rwego ariko bamwe batifuje ko amazina yabajya hanze bakomeza bavuga ko uyu musore yarasanzwe ari umuntu unywa ibiyobyabwenge wenda bikaba ari byo byamukoresheje gukora amahano nk'ayo ni kenshi humvikana imfu rimwe na rimwe zidasobanutse nyamara wareba aho zituruka cyangwa se ikizitera ugasanga ari ikintu kidakwiriye turagushimiye cyane we wafashe umwanya wawe ukabana natwe gukora subscribe ugakanda ku nzogera ni inkunga ikomeye waba uduteye ndetse bikaba biduteye imbaraga zo guhora tubategurira ibiganiro bidasanzwe ndetse amakuru yose agisohoka ukaba wayabona mbere ushaka kwibaza ngo mbese ni kutakora subscribe nukurira munsi ya description y'iki kiganiro ahantu hari ibara ry'umutuku handitse subscribe ugakandaho akazogera kaza nako ugahita ugakanda ukaba ushimangiye ko ari we muntu wa mbere uzajya ubona ibiganiro byose tudahwema gutegura ndetse n'amakuru acukumbuye azira ibihuha komeza ugire amahoro turagukunda kandi tuguhoza ku mutima. Yeah.